ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza wudakwema ku bana natwe umuco wacu TV ikomeza ugire amahoro n'amahirwe umakuru wari kuvugwa mu barasarazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo uyu munsi ku itariki ya makumyabiri na ku itariki ya kane z'ukwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri na kane twanze kutaba amakuru ahari cyane ko twari tubonye hagize impamvu amasaha adufashe tutabahaye amakuru kubera ko Umusasenguzi w'umusatsi wacu olivier yari yagize impamvu zituma ataboneka ariko ntabwo byatuma tutabagezaho amakuru bitewe n'uko hari amakuru ari kuvugwa muri kumvata avugwa ku mpande zitandukanye ku mbuga nkoranyambaga rero ni byiza ko tuyabaha kugira ngo umenye umucyo kuri ayo makuru amakuru ya mbere ari kuvugwa n'uko bivugwa ko umugeneral witwa regent na general farisi kambwe wayifari dese yaba yishwa na emuventura ku masaha y'umugoroba uyu munsi muri ambushi yategewe isake n'intare za sarambwe ni amakuru tukigenzura kugira ngo tumenye ukuri ari ko ariko n'ibi bintu bivuzwe hakaba hari impamvu ntabwo bipfa kuvugwa gutyo nta mpamvu cyangwa se nta cyabaye rero birashoboka cyane ko uyu mugabo yaba yapfuye cyangwa se akaba yakomeretse ariko amakuru ahari ni ay'uko yamaze kwitaba imana niba yitabye imana kuko inarizamu venturuwe zimukuye mu nzira ni ibintu byaba bikomeye kuko uyu ni umwe mu bagabo barwanyi bamaze igihe kinini mu ntambara zo mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ndetse yanashinjwe ibyaha by'intambara n'imiryango mpuzamahanga nka oni uyu mugabo farisi ikambwe yari yagizwe guverineri wa Kivu bya ruguru by'agateganyo nyuma y'uko uwari guverineri yirukanwe kubera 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 isanganyo ryabereye mu mujyi wa guma aho haraswaga ababazarindo benshi barashwe n'abasirikare bo mu mutwe urinda perezida sekedi uzwi nka hibu ubwo barasaga abo bantu nibwo uwari guverineri icyo gihe yirukanwe maze asimburwa n'uyu farisi kamwe ariko farisi kamwe ikaza ibibazo by'uko yaba yarigeze yaba ari yararezwe ibyaha by'intambara icyo gihe yari yasimbuye carigonza nawe wari wasimbuye uwari wirukanwe watumijweho i Kinshasa ngo ajye gusobanura amazina ye ni nza kuyibuka ndaza kuyababwira kubera amaze igihe atavugwa muri Kivu amajyaruguru bisa nkaho izina rye rimaze kumva mu mutwe ariko n'ubundi ntago byari kuguma mu mutwe wanjye ngo ngira ikindi ndimaza kuko nta kiza yigeze agirira abaturage bo muri kivu ahubwo yarabarimarimye arabatsemba rero rimwe na rimwe amazina y'abagizi ba nabi ntatuguma mu mutwe ahubwo tuguma amazina y'intwari niya tuguma mu mutwe farisi farisikambwe rero yahise yirukanwa asimbuzwa cira umwami kubera izo mbogamizi zari zijemo zatumye adakomeza kuba umuyobozi wa kivu y'amajyaruguru kubera ko yafatiwe ibihano n'imiryango mpuzamahanga bakibaza ukuntu bari gukorana na moniso ndetse n'indi n'ubutegetsi bukorana n'imiryango mpuzamahanga kandi ari umwe mu bafatiwe ibihano gusa nubwo yafatiwe ibyo bihano ashinjwa kuba yara honyoye uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubundi aridegembya muri repubulika ya demokarasi ya kongo rero intare za sarambwe ziramutse zamukuye mu nzira byaba ari ibintu bishimishije kuko n'ubundi umwe mu mubanzi b'abaturage umwe mu banzi b'amahoro muri repubulika ya demokarasi ya kongo yaba yishwe andi makuru rero ari muri kivu y'amajyaruguru ni amakuru y'uko uyu munsi wongeye kubaho imirwano n'imirwano yaranzwe na sheringi aho sadeke faridese ingabo zaburi z'uburundi abacancu b'abazungu efudereri mayimayi nyatura n'abandi barasaga imibombe mu muhanda wa wagoma saa keminowa abakoresheje indege za bm amadurone byose bagira ngo barebe ko baca intege mu bakayisubiza inyuma cyangwa se bakayikura muri uyu muhanda ariko byose bikomeje kuba M23 ikomeje gufata uyu muhanda e shasa rwose shasha iracyari mu maboko ya M23 uyu munsi hakwirakwiye amagambo menshi cyane ngo shasha bimeze bite ariko bitewe n'amavidewo yagiye akwirakwizwa n'abawazarendo bagaragaza ko bari ikiroce kiroce na shasha biratandukanye n'ubwo biri mu bice byegeranye ariko kiroce na shasha biratandukanye cyane rero icyaba cyabayeho ku bijyanye na kirotce ni uko emuventuro ishobora kuba yirinze kujya za kirotce ku mpamvu zitandukanye wenda yarahageze hirukana umwanzi irangije igaruka gukora konsantarasi kuri shasha ibi cyaba cyabayeho rero kindi akaba ari uko umuventuro yaba yahuye ku bushake ishobora kuhava igamije kuzahategera ibico kuba wenda ari zone nziza yo kuzategeramo ambushi iziho zarendo icya kabiri ni uko ishobora kuba ibona ari ibice fpr desi bizayorohera kuba yabarasaho ikabashiringaho ibyo bibombe bikabica akahitamo na none gusubira inyuma ho gatoya ariko ikiriho ni uko umuhanda ufunzwe ikimenyemenye ni uko uyu munsi nk'ibisanzwe umuhanda urafunzwe nta modoka ishobora kuva minova ngo ize igende igere mu mujyi wa goma icyo cyonyine ni ikigaragaza yuko kuba bakwishimira ko bafite aho ngaho nta kintu bimaze kuba bari kiroce nta kintu bimaze kuko n'ubundi isaso rimwe rivuze intare intarezasarambwe zirashe isaso rimwe bahita birukanka bagakwira imishwaro ubwo rero nta gishya cyaba kibirimo kuhafata nta kuba bari bari bajya kiroce ntabwo bivuze ko bafashe bakuye ishasha kuko aho ingenzi cyane hari ishasha aho baba banakoze ku kivu aho baba bafite n'ubugenzuzi bw'ikivu ku buryo nta muvomo ishobora gukorwa batabishaka hari amakuru amaze iminsi akwikwiswa cyangwa se avugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye amaze iminsi yavugwa ko Kisekedi yasabye perezida wa perezida rurenko perezida rurenko wa wa zambia wa zambia wa ngora perezida rurenko wa ngora amusaba ko yamufashiriza akamuvugishiriza intare za sarambye zigashaka uburyo zigabanya ibitero ndetse zigahagarika intambara ngo hakabaho ubwumvikane nta kidasanzwe rero ibyo byarabaye ariko se byakurikiwe n'iki amakuru intare intarezasarambwe muvugizi we muvunturore twavuganye yabanje kuyahakana nk'ibisanzwe ntiyahise yemeza rero kenshi asa nayo perezida gusekedi nawe yari yahakanye ariko amakuru noneho atugezeho asa nabyemeza ni amakuru yemeza ko perezida lorenko wangora yagejeje kuri muventurwa ubutumwa bwa Kesekedi abaze icyo imuventurwa yifuza kuri muventurwa kugira ngo ibe yifuza kugira ngo ibe yahagarika imirwano intumwa za emuventurwa zahaye perezida lorenko kondisiyo zigera kuri eshanu zikurikira kondisiyo ya mbere ko ari intambara kandi emuventurwa ntisubire inyuma ho na gatoya kondisiyo ya kabiri kwarukureka emuventure ikagenzura kivuye amajyepfo ruguru na Kivu amajyepfo mu buryo bwa gisirikare abasirikare ba faridese bari muri izo porovense bakaba bakagendera ku mategeko ya emuventure bakaba so komandoma ya emuventure mu myaka cumi n'itanu emuventure kandi yasabye ko iriya mitwe efudereri nyatura n'abavazarendo bamburwa intwaro ikindi imuventuro iwa yari yasabye amahoro muri izi provence ndetse no gucyura impunzi ikindi nyuma y'iyo myaka cumi n'itanu bamaze kubona ko umusaruro utamaze kuboneka bari basabye kisekedi ko habaho kumvikana ku bijyanye n'imiyoborere y'igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo ibyo rero ngo kisekedi bakibimubwira yahise atera utwatsi lorenko amubwira ko ibyo ngibyo atabyemera nibyo byakurikiwe n'ibitero bikomeye cyane byagabwe kuri emuventura mu bice bitandukanye bagabatera ibitero biciye za mweso aho bahise batakaza katsiru nk'uko umuvugizi w'emuventura wumva bya politiki wungirije barinda osikariye yabitubwiye, ndetse uh, bongera kurasa za karuba za hehe ndetse batera ibibombe bikomeye cyane shering ziriyongera ariko byaje kurangira n'ubundi mventr ibambuye ibice byinshi nyuma yo uibambuye muremure ibambura kagano ibambura um, zaishasha ibambura za humure ndetse n'ibindi bice bitandukanye n'ubundi biri muri ibyo bice aho ubu ngubu bidasubirwaho mvetr ariyo isankayo ifite ubugenzuzi bwinshi bw'ahantu h'ingenzi muri masisi emuventuro uwo nyine yamaze gufunga umuhanda ngo masake minova ku buryo nta buryo bwari bwo bwose bushobora kubaho kugira ngo inde imodoka cyangwa se ubundi bufasha bwa gisirikare bwa bw'i kuba bwakwinjira mu bice cyangwa se igoma cyangwa se muri sake kuko muventuro wayo yamaze kuhaboroka bidasubirwaho samu yasuruwe nawe nyuma y'uko yari yatangaje yuko ngo batabaye drc kugira ngo gutabara ari ugutabara abavandimwe ariko uyu munsi yahinduye imvugo avuga yuko ngo bagiye kugira ngo bahagararire ibiganiro cyangwa bahagarare bakurikirane cyangwa bahagarikire ibiganiro hagati ya muventuro na efardese nyamara mu gihe umusirikare we cyangwa umukomanda we mukuru yageze i Kinshasa atangaza yuko yageze igoma atangaza yuko baje kurasa imuventuro uwa bamara kuyitsinsura bakabatungira urutoki ubu rero ni uburyarya bwa perezida wa tanzania nta kindi nanone kandi muventuro ku munsi w'ejo yihanangirije tanzania iyimenyesha yuko ikomeje gukora ibyaha by'intambara ikoresheje imbunda za bm bikorwa n'abasirikare bayo ba tanzaniya mventruwa ibaha gasopo ibabwira ko nibabikomeza iraza gucecekesha izo mbunda aho ziri hose n'uburyo bwo bwose zi, zaba zisetinze ndetse n'ababikora nabarashisha izo mbunda mventruwa ikabaha gasopo cyangwa se ikabafata mpiri ikaza no kuberekana ibyo ni byo tugomba kwitega mu minsi iri imbere kuko ikigaragara intambara irafata indi ntera intambara igiye gufata indi ntera bitewe n'uko kiseke yanze ibyo emuventura yayisabye nk'uko maze kubikugezaho niba kiseke yaranze ibyifuzo bya wa ni uko ikigiye kubaho ni intambara nk'ibisanzwe ubundi urugamba rukambikana byaba na ngombwa emuventura igafata umujyi wa goma na sake usibye ko kuba yaramaze kuhazenguruka ubungubu igiye kurwana n'ibitero biva muri kivuyamajyepfo n'ibivi sacye byo irabimenyereye bakubitira za muremure ndetse no muri sacye kuko yamaze kuhagota irahafite hafite ubugenzuzi hafite imbaraga nyinshi ku buryo isaha iyo ari yo yose iyo muventuru wo rwose yizeye ko itatsimburwa muri biriya bice uzibye shiringi zica zikanangiriza imitungo y'abaturage zikanica abaturage emuventure uyu munsi yabikoze ejo yagaragaje videwo irimo bamwe mu basirikare babarundi yongeye gufata aba basirikare barimo uwitwa ajida shefu ndi ku masabo terance uvuka imwaro wo muri burigade ya magana ane na cumi muri diviziyo ya kane akaba ari umugabo wubatse n'abana batatu undi ni ajida shefu Nkuru nziza, winjiriye mu gisirikare i bururi muri mirongo icyenda na gatandatu ubu wakoraga muri Majoro ya diviziyo ya mbere iyoborwa na generale de burugade nyamugaruka harimo kandi kapolari shefu kimirimana chaletsi winjiriye mu gisirikare i bururi muri bibiri na rimwe akaba yarayoborwaga na riyenti na koroneri niyo nkindi joweri muri Brigade y'ijana na makumyabiri akaba afite umugore n'abana batanu hari Premier Classe ndiho ku bwayo jafeti wo muri batari y'igihumbi uh, y'ijana na cumi na rimwe burigade y'ijana na cumi akaba yaratorejwe imutukura ndetse afite n'umugore abandi ni Premier Class ndi Kumana merance wo muri diviziyo ya magana ane na cumi promeri karase nzisabira feridina wo muri mwaro ajida shefu nziza yasobanuye ko bakusanyijwe bavanwe aho bakoreraga bakora indi batayo bahabwa imyenda ya farudese n'ibikoresho burira indege ibageza igoma aho bahise aburira amakamyo ya gisirikare abajyana ahitwa mushaki kanyuma bahita boherezwa mu mapozisiyo mu dusozi dutandukanye kugira ngo barwane n'abanyarwanda kuko babaza babwira ko bagiye kurwana n'abanyarwanda atari emuventurwa yakomeje agira ati “yabajijwe uko banganaga nyuma yo guhurizwa hamwe n'abandi n’uwari ubayoboye yagize ati twahuye n'abandi bakuwe mu nkambi zitandukanye duhurira ahitwa ku mudugudu hanyuma dukora batayo ya munani ya Tafoke twari umubare kagati ya magana atandatu na magana arindwi ikaba yari iyobowe na regentonakolineri singira nkabo. babajijwe ku cyo bavuga ku byatangajwe na perezida ndayishimiye uvuga ko nta mbohe z'intambara z'abasirikare b’Abarundi bafatiwe muri repubulika ya demokarasi ya kongo azi yagize ati twebwe icyo dusaba ni uko imiryango yacu na sosiyete zivire mu burundi n'umuryango mpuzamahanga badufasha bakadusabira leta y’u Burundi ikumvikana na emuventura isanzwe dufite kugeza ubu kugira ngo badusubire dusubire badusubire kure dusubire mu burundi yakomeje asaba emuventura kudaha agaciro ibyatangajwe na perezida ndayishimiye ko nta ngabo z'uburundi zafatiwe mu rugamba na 23 ati ahubwo tukayisaba ko igihe leta y'uburundi yasaba M23 kuturekura kugira ngo dusubire mu gihugu cyacu cy'uburundi yabyoroshya ikaturekura kuko tuzi ko isanzwe yubahiriza uburenganzira bwa muntu dufatiye kukuba kuva twafatwa kugeza uyu munsi tubona ko nta kibazo gikomeye twagize hanyuma tukajya guhumuriza imiryango yacu itazi uko turiho umuvugizi wa mvetr rientna colonel wiri ngoma uh, mu bya gisirikare umuvugizi wa gisirikare yavuze ko biteguye kuvugana na, na guverinoma y'uburundi aba basirikare bakarekurwa bitaba ibyo ikazabashyikiriza imiryango mpuzamahanga nk'imbohe yafatiye ku rugamba ayo ni amakuru ari hanze agaruka ku ntambara ya emuventura ndetse na kisekedi ukomeje gufatanya n'imitwe itandukanye hagati aho hari andi makuru y'uko generali muhozi uyu munsi umuhozi kayine rugaba wabayeho umugaba w'ingabo za uganda zirwanira ku butaka uyu munsi ndumva yarabaye ritayadi ariko yavuze ko nyuma yo gutsinda cyangwa nyuma yo kurandura ediyefu biteguye kuza muri kivu bakarwanya interahamwe hamwe zasize zikoze jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ubundi bagasukura neza akarere kose ka kivu akarere muri rusange k'uburasirazuba ka kivu akarere ka afurika y'uburasirazuba hagarangwa n'amahoro ibyo ni ibyatangajwe na generale muhozi kayine rugaba nta byinshi twabisasenguraho cyangwa ngo tubivugeho kuko mesaje yatanzwe irumvikana gusa wenda ejo ntitugamira n'umusasenguzi wacu wa liviyo ashobora kuzagira byinshi abisesenguraho ariko byinshi birumvikana ku munsi w’ejo na none nibwo abategetsi ubutegetsi n'abaturage bo muri repubulika ya demokarasi ya kongo imiryango itandukanye sosiyete Sivile yitwa ruca sosiyete Sivile yitwa ruca yakoze imyigaragambyo mu mujyi wa Kinshasa ku biro bya perezida kisekedi birangira abantu benshi bafunzwe bazira ko bafunzwe bazira ko bakoze imyigaragambyo baryozaga kisekedi ko yatanze igihugu ngo hakaba emuventure imaranye rucuru iminsi magana atandatu cyangwa se imaranyi ibunagana iminsi magana atandatu ngo bunagane yamaze kuba umugwa mukuru wa politiki wa emuventura ariko bakirengagiza ko emuventura aho yageze ari iwabo andi makuru kandi ahari ni uko koroneri w'umuotopurogramaire wo muri wazarendo yishwe atemaguwe n'abaturage bo muri titulari ya fizi mu ntara Kivu y’Amajyaruguru. amakuru nk'uko tugeraho ni uko uyu koroneli w'umuhotokaramu wahoze muri mayi Bironze bishambuke yishwa atemaguwe n'abaturage bo muri terefone ya fizi koroneli yiciwe neza mu gace gaherereye muri lokalite ya sebere muri gurupe ya basikarangwa muri segiteri ya ngaja muri terefone ya fizi nk'uko byavuzwe uyu wahoze ari umuyobozi mukuru muri mayi Bironze birunze bishambuke yazize kwiba ihene iyo bivugwa ko yibwe mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya kabiri cyo kuri uyu wa gatatu tariki cyo kuri ubu cyo ku itariki ya gatatu z'ukwa kabiri bibiri na makumyabiri na kane bikavugwa ko yibye yayibye mu rugo rw'umuturage uturiye muri lokalite ya sebere muri terefone ya fizi ngugu urupfu rero rw'abanzi cyangwa rw'abanzi b'amahoro aya makuru yemejwe kandi n'umuyobozi wa lokalite ya sebere bwa na shefu sungura piyema aliyansi bayoma watangaje ko koroneli opoto porokarame ko yishwe aciwe umutwe n'abaturage nyuma y'uko ngo abaturage bari bagize uburakari bamwirukaho birangira bamufashe ubundi baramutemagura urumva abaturage n'umujinya bari bafite birwanywe uko bashoboye yagize ati koroneli opoto porokarame yishwe n'abaturage nyuma y'uko bo bamufatanya ihene yari yibye bahise bamutema umutwe barawuca yakomeje agira ati abaturage bari barakaye bananiwe kwihangana uwishwe bamwicanye n'ihene ayifashe mu ntoki ngayo nguko rero uko niko byagenze sheringi cyangwa se ibisasu birakomeje ariko nk'ibisanzwe iyo bigeze nijoro biraruhuka dutegereje kumva amakuru atandukanye azagenda asohoka ku bijyanye n'ama operasiyo ari azakorwa na emuventura ariko abagerageje gukora icyo nakwita ubugenzuzi cyangwa se imibare baremeza yuko hamaze gupfa abasirikare yaba abarundi ababazarindo abasirikare bose aba efuperi hamaze gupfa abasirikare magana atandatu kuva emuventuru we ayafata muremure yagiye ibicira muri ibyo bice mu maoperasiyo ya ambushi mu ma nako mu bitero mu ntambara zisanzwe barwana ndetse n'abandi benshi bishwe n'indege ya efrdc yabarasiye za muremure reka tubashimire rero twanze ko mukomeza kuguma mu rujijo nimumenye amakuru aba ahari cyangwa se muguma mu rujijo rw'amakuru ari kuvugwa nanone hakomeje kugaragara amavidewo ya bamwe mu basirikare bakomeje guhungira muri kivu y'amajyaruguru kivu y'amajyepfo nako bava muri kivu y'amajyaruguru igishoboka ni uko aho bigana ni uko emuventuro ikomeza gufunga umuhanda iriya mihanda yose ijya mu mujyi wa goma ni uko goma bizagera aho abasirikare bayifaridese bakayikuramo bagahunga kuko ntayandi mahitamo yandi bazaba basigaranye tubashimiye ko mudahwema kubana natwe ku munsi w'ejo n'uku tuzaganira ejo mu gitondo turi kumwe n'umusasenguzi wacu ubundi mwumve ukuri ko biri kubera muri repubulika ya demokarasi ya kongo n'uko uri kwihambara uko guhagaze amakuru dutanga menshi twirinda ibihuha iyi nkuru igikekwa cyangwa tutarayibonera bihamya nabwo turabibabwira nk'uko bivugwa ko uriya jeneralisikambwe yishwe na emuventura gusa ntabwo twabihamya ijana ku ijana kuko tutaragenzura aya makuru ariko ntabwo inkuru nta nduru ivugira ubusa nk'uko umunyarwanda bivuga murakoze cyane